Aha. Alo? We. Mwaramutse neza. Mwaramutse. Yewe, ikaze ku murongo wa MTN, murimo muravuga Iradukunda Clarisse. Nande? Iradukunda Clarisse, akaba ari umukozi wa MTN service na Nyarutarama uguhamagaye. Turimo turavugana nande? Muri MTN baba bafite nimero z'umuntu, baba bafite n'amazina simukadi yanditseho. Birebe muri sisitemu, urabibona amazina yanjye. Ariko iyo tuguhamagaye ugomba kutwibwira, natwe tuba tukwibwiye. Reba muri sisiteme zawe urebe amazina. Ntabwo tuba tuguhamagaye tuyobewe izina ryawe, uba ugomba None se kubanza urambaza kutwibwira. iki? Urambaza iki amazina y'iki, ko ufite ntuza, ufite sisiteme? Urabaza iki amazina? Konti yanyu turayihagaritse, ndumva. Hagarika komba, urahagarika wowe ufite urabaye mabya yaso. Muzatugana kuri center tubafashe. Oya, Mwangegera. genda, va muri ayo, genda. Wangegera we, wangegera we, umuheto. Uzadusanga kuri center tugufashe. Isambo gusa, Clarisse, Clarisse, mabya ya nyoko.